Hari abantu bari kumbaza ngo: "Muco, none se nta kintu wavuga kuri videwo ya Yampano?" Bakanyohereza ubutumwa: "Muco, mbese wabonye videwo ya Yampano?" Bro, njye ntabwo nyasnitchinga ba brothers, bro. Kandi reka, buriya biriya bintu nyine ririzi wa ririzi, bro. Ntawe bitabaho tu, uko niko kuri nabivuga. Ariko ikintu ngiye gusaba umuntu witwa Yampano, wowe kabyara wa Yampano, utubabarire. Uyu mukobwa wamuzanye ku mihanda, utubabarire, uzanamukure kuri iyi mihanda pe. Uzatubabarire, mwana wa mama. Aba brothers bose turamuguhaye, turamukurekeye rwose kabisa, kuko bro, ntabwo twashobora igisebo. Nase mbabeshye? Ntabwo mvuze igisebo nyine cy'umutima mubi, ahubwo uburyo urongora, mwana wa mama, uburyo wambara ubusa mbere y'umukobwa, umukobwa atarambara ubusa he, ibyo biba bigaragaza ko uba uri umugabo ufite ubushake cyane ku mugore bya hatari, bro. Ibyo rero abagabo benshi, Imana, tuba twitwarira amakamyo do, ntabwo twabishobora, mwana wa mama. Wazatuma umugore wawe nyine aduseka tu nyine umwe, ubwo nyine umuturekeye wazatuma yajya duseka tu nyine. Nta kuntu twahuza twamera nkawe. So kubw'iyo mpamvu uyu mugore turamuguhaye, my brothers. Uwo mugore ntitumuhaye Yampano. Yampano, umugore turamuguhaye, umutware, umukure ku mihanda. Nuko murakoze cyane. Yes, nk'uko n'ubundi mumaze kubyumva, uwo nguwo bamwita Mucoma. Mucoma we niko yitwa ku rubuga rwa Instagram, akaba ariho yatangarije ibyo ngibyo. Ariko si ibyo gusa, yahise anandika ngo ati: "Ngewe Mucoma ngo nemeye gutwerera Yampano ibiryo byo mu bukwe na salle bazakoreramo ubwo bukwe, ariko adukize uyu mukobwa ku mihanda." Mucoma we arimo arasaba yuko uyu Yampano rwose agomba kuzahita arongora uyu mukobwa kugira ngo byibuza amubakize, kuko urumva ibi bintu byabibaye aramutse atamurongoye rwose we abibona nk'aho byaba ari ikibazo gikomeye cyane. Ubwo rero Mucoma mu bantu batangiye kwitanga akaba yitanze yuko we rwose salle ndetse n'ibiryo bikenerwa mu buryo bwose byose abyishyizeho. Ubwo n'abandi nyine, n'abandi mugende mutwerera kugira ngo ibintu bigende bigenda fresh.